Mwaramutse mwese. Muraho mumeze neza? Icyaduteranyirije aha rero ngira ngo mwese murakizi. Microsoft ishami ry'ahangaha mu Rwanda ririfuza abakozi bashya, gutanga akazi ku bakozi bashya. So nkanjye rero ushinzwe kurecruita abakozi bashya, ndagira ngo mbamenyeshe nyine mbere yuko tugerana kure, tujya kwiringa mu bintu byinshi, ko umuntu ubaye atazi rwose Java we yaba ari guta umwanya we, aba yikuriyemo ake karenge rwose kugira ngo abandi basigare binyagambuye. Java ko ntacyo nzi, icyo ni igiki? Noneho ndabigenza nte? Baranamenya bakirya bagitera, ariko nta ribi, reka mugume, n'ubundi ntacyo mfite cyo guhomba. Icyaza cyose ndagerageza, kama mbaye mbaye. Aha nshimiye bariya bagiye rwose ko bumviye batiriwe baruhanya. Hanyuma ikindi nababwira nanone tutari twagera kure, umuntu ubaye udafite experience yo kumanaginga byibuze abantu 1000, ariko yarigeze agira aho akora yenda akabasha gukontorora abakozi 1000, uwo nawe rwose ndumva tutari bukorane, nabe yikuriyemo ake karenge, nawe yigendeye. Byibuze umuntu dushaka ni uwamanaginze abakozi 1000 kuzamura. Ya, uwo nguwo ndumva we noneho twagira ibindi tuvugana nyuma. Ariko ubaye rwose utari muri abo bamanaginze byibuze abakozi 1000 kuzamura, ba wigendeye rwose. Ehe, mwene rubanda kumva ko nigenje, nta n'umuntu n'umwe ndamanaginga gusa. Ubundi se nimuguma n'iki kibi kiri buri? Reka magume ndebe, ntaho njya rwose, mwene Ruganzu. Good, ibyo rwose ndabikunze cyane. Murabona ko nubwo hari hitabiriye abantu bake, benshi cyane, abasigaye byibuze mufite ubwinyagamburiro. So noneho reka turebe namwe basigaye ko mwujuje ibisabwa. Hano rero kugira ngo usigare noneho mu basigaye, undi abandi nanone badafite diporome ijyanye na management, aba bo rwose sinzi. Ushobora kuba waramanaginze abo bantu 1000 ariko nta diporome ufite, aha rwose nanone wapi wapi, ntabwo byavamo, ntabwo twakorana rwose, ahubwo uba wigendeye nawe, kuko ndumva nta kintu twaba turi gukorana, nta kazi twaba turi gukorana, ntako. Akazi ko mbona ari indyango ngo akazi, ishuri se, ishuri narivuyemo kera rwose, nko kuri 15 hagira rindi vuyemo. Ubundi se mfite iki cyo guhomba? Akamagome kama mbaye mbaye. Well, ni byiza cyane kabisa, ndabona mbikunze. Akandi kantu gatoya rwose gasa nkaho katagoranye, abantu mutavuga Ikidage. Erega buriya Microsoft ni kampani ikomeye cyane, ntabwo wakoramo uzi ururimi rumwe cyangwa utazi indimi nyinshi. Muri izo ndimi ugomba kuba uzi rero ntihaburemo Ikidage. Mw'abantu, Ikidage kigombe kibonekemo mube mukizi. Ubwo utakizi nawe bari abantu bimucika, bimusiga rwose. Ambo urwanya noneho rurashobotse, ni ahangaha birangiye pe. Nta n'ijambo na rimwe nzi kuvuga Ikidage, se ndabigenza nte? Ariko kama mbaye mbaye, umwana w'i Rwanda sha, reka magume, n'ubundi ntacyo mfite cyo guhomba, ndi umunyagihugu, nushaka unanyite badman, kamagume ndebe. Mwebwe babiri nimwe musigaye basha. Good, mubona ngo noneho biraryoha. Mwigire hino, mwigire hino mbereke icyo mumfasha. Mwebwe. Reba, abantu bangana kuriya mukaba mwe muzimo ikidage kabisa. Ok, reka niko batinjira noneho mwebwe munkorera tubaka muganire byibuzeho gato mu kidage numve, ubundi akazi rwose mwakabonye, usibye ngo n'ibindi bizamuri gukora akazi mwakabonye, ahubwo mwebwe nimunyurizeho ako kaganiro gatoya mu rurimi rw'ikidage, ubundi duhite tu let's jump to the business. Mashallah kafiri. Ah, Kavire go.